ugize cyangwa se ku mwanzuro mwiza ufashe wo gusaba imbabazi abantu sibyo badukurikira ndetse n'ababyeyi bawe. Buriya ijambo ry'Imana riravuga ngo twebwe tugerageza gukora ibyiza ibi bikatwitambika before cyangwa se mbere wasabye imbabazi ndetse nanjye nsaba imbabazi. Siko bimeze? Mva mama nago nyine abishaka itanamukuba nyine iyo avuze izina ryanjye ahitamukuba. Buriya wakoze amakosa akomeye kwihakana mama hagati y'umuryango n'urubyiruko bakabyemera abana biganye abana barirawe nanjye ngazimuha. Okay, murakoze cyane. Wowe cyangwa ngo nikora sawa nta kibazo ubwo ngubwo nanjye tuzakubwira arabizi. None ukaba uvuga ko ari byo byongeye bikisubiramo? Umva nanjye kuri ishuro nago nzi kuko hari igihe nyine ngira toroma nyinshi nago mwumva nyine muri ngiye sinzi ukuntu meze mwumva nyine nakora ibidakorwa. Kwemera kuzajyana nawe tukagenda tukajya kureba mama wawe. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, songa mbere turabashyigikiye. Oh yes, reka nongera ngo ikaze dukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV muri kumwe na Nyashyo Rwanda Rwanya rwakaza muri gisho y'Rwanda bakasaka mutondo saa 7 basa amatara gakekeze basa mbundi wicare kuri Manzi na Innocent TV wirebere byinshi byiza twaguteguye uyu mwaka. Dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito nkuko muri kubona ndagusaba gukora subscribe n'imutari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinyenga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere mu mpande zitandukanye z'isi maze iminsi ngusaba kujya unyandikira muri comment kugira ndebe icyakunyuze ndetse n'itakunyuze menye ngo ndongera iki cyangwa se ndagabanya iki. Kandi nshimira n'umuntu wese ubu mu bujyanama cyangwa se inama zigiye zitandukanye ku biganiro ngenda nkora ndetse no ku bantu bagiye batandukanye. Ndagushimira cyane aho uri ngaya n'umuntu wese uvuga ko ibyo nkora mba mbeshya aho uri ujye wigaya kuko ntago nafata umwanya ungana gutya for nothing kugira ngo nze kugufera ntacyo naba ndimo gukora. Uyu munsi rero wa none murabona ko kuri screen zacu turi kumwe na Shallon. Naramaze gufata umwanzuro ko Shallon ntazongera gukorana nawe ikiganiro kubwo ibibazo byinshi mwagiye mubona nteza cyangwa se ibyo yajya nkorera bigiye bitandukanye. Ariko buriya kubabarira ni bimwe mu ntambwe ya mbere igize ubunyamuntu cyangwa se umuntu ubaho utababarira ntago navuga ko aba afite ubumuntu bwuzuye. Kubaho no kubabarira kandi no kumvana. Nanjye yakomeje kumforusa ambwira ko ashaka ko dukorana ikiganiro, ashaka ko tugira dute, ndamuhakanira ariko naje kubitekerezaho neza nsanga koko ngomba kumwemerera kugira ngo numve icyo ashaka kumbwira ndetse n'icyo ashaka kugira ute kubabwira. Reka ntangire mwakira abasuhuze abatamuzi cyangwa se ababa batangiye kudukurikirana vuba. Yitwa Shallon, inkuru ze murazizi cyangwa se story ye murayizi. Shallon bimeze biti? Ni meza. Meze neza? Nta soni ufite? Soni zabura. Soni ntago zabura. Soni ntago zabura. Umunsi wa none wifuje ko tuganira, sibyo? Wifuje ko tuvugana ariko ntago nzi ngo urashaka kumbwira iki. Umaze iminsi umamagara unyinginga sinzi ngo urashaka gutangaza iki today. Ariko byose biri mu mutima wawe. Ni icyo ushaka kubwira abantu? Murakoze cyane. Mbanje gusaba imbabazi abakunzi ba Manzi Innocent, mbasaba imbabazi y'ibyo nakoze byose, bambabarire nawe uruhare rwawe umbabarire. Akoze cyane burangiye narakubabariye kandi cyane kubaho no kubabarirana kuko
mpamya neza ko ibintu byiza tuzahura nabyo muri iyi si ni bikeya kurusha ibibi tuzahura nabyo. Intwaro ya mbere rero ni ukwihangana no gutuza. So je narakubabariye to. Urakoze. Ya merci nawe gusaba imbabazi, gutera intambwe ugasaba imbabazi buriya nabyo aba ari sawa cyane. Komeza ubwira abantu. Amasoni ni menshi. Ibyo nakoze. Iki guteye isoni cyane n'iki kintu uri kumva kiri gukomanga mu mutima wawe cyane. Ikintu cya mbere kiri kunkomanga ku mutima ari nacyo cyatumye numuhamagara cyane, naraguhamagaye cyane ukajya wanga kumfata, nakwandika ukanga kunsubiza. I know. Ego ako nyine mbabarire pe, mbabarire ibyo nubwo nkusaba imbabazi nyine bikongera bikaba subwo sinavuga ngo nanjye singe, ako nyine mbabarire. So nje nakubabariye. Ikintu cya mbere nyine nje kugira nihakanye umuryango wanjye, nicyo cya mbere. Nihakana mama, nihakana bakuru banjye, ako nyine nje gusaba imbabazi kuri kamera. Mumbabarire abakunzi bamanzi Inosate, mumbabarire pe, mumbabarire. Ni byinshi kubona umwana yihakana umubyeyi we, ntago biba byoroshye. Nanjye sinzi, nanjye hari igihe ndyama nkibaza, hari igihe nyine umuntu hari umugani papa yaduciraga ngo, ntago nzi nimba nkwibuka neza, ngo iyo umuntu aryamye akagarama nibwo nyine ngo atekereza neza. Nanjye rero nararyamye nyine, ubwo nkora ibyo ngibyo, numva nyine ibyo nakoze ntago byari byiza. Nanjye ndigaya, no mpamvu nyine naguhamagaye cyane ngo musabe imbabazi, ndebe basi ko wamuzana mama, ngiye kumutunguka imbere tutari kumwe. Byarananiye, umva ko byananiye no kujya kubasura tutari kumwe pe. Wenda wowe yagusaba imbabazi ukabyumva, ko nge ntago yanyumva. Ntago buriya rero baravuga ngo nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi, kandi nta muntu ujya ukura ku mubyeyi. Nubwo waba ufite imyaka 80 cyangwa se ufite imyaka 100, mama wawe cyangwa papa wawe akiriho, still uba uri umwana kuri we, sibyo? Yego. Reka mbanze ngushimire ku gitekerezo cyiza ugize, cyangwa se ku mwanzuro mwiza ufashe wo gusaba imbabazi abantu, sibyo? Badukurikira ndetse n'ababyeyi bawe. Buriya ijambo ry'Imana riravuga ngo twebwe tugerageza gukora ibyiza, ibi bikatwitambika. Before cyangwa se mbere wasabye imbabazi, ndetse nanjye nsaba imbabazi, siko bimeze? Then after ibintu birongera bigira ute, biragaruka, birongera biraba, sibyo? Nta muntu ku isi uri perfect cyangwa se uri intungane ku buryo adashobora gukosa rirenze rimwe. Kandi ku bwanjye mbona ko amakosa atabaho nta hazaza twagira, sibyo? Yego. Akenshi amakosa abaho kugira ngo adufashe kugira ute, gutegura ejo hacu hazaza, sibyo? Ariko nta nubwo ari ngombwa guhora mu makosa, kuko buriya amakosa arasenya, ntago agira ute yubaka. Impamvu mbikubwiye, today cyangwa se uyu munsi ugiye kugenda usabe mama wawe imbabazi, ariko gusibanganya igikomere wamuteye biragufata iminsi, siko bimeze? Mbange sinzi pe, nawe nyine wumve gutinya umubyeyi wawe. Impamvu nyine naje kukwitabaza nuko namutinye pe, nyine naramubabaje birenze urugero, nanjye ndi gutekereza naramubabaje. Hanyuma ubu ngubu noneho nibwo uri kubona ko wakoze amakosa. Ese kuki uhisemo ko ari nge tujyana, ufite mukuru wawe mwabanaga? Ese bizaba ngombwa ko tuzenguruka kwa mukuru wawe tukajyana no kwa mama wawe? Oya, uzi se mukuru wanjye yaramuhamagaye, aramuga ati Shallon yisubiyeho,
ibyo yakoraga nagakibikora. Aramubwira ati wamubabarira. Nyine twari turi kumwe numva mama ntago nyine abishaka ahita namukupa. Nyine iyo avuze izina ryanjye ahita amukupa. Buriya wakoze amakosa akomeye, kwihakana mama wawe then ukanga no kujya mu bukwe bw'umuvandimwe wawe. It's a bigger problem ndugu yangu. Ntago nzi ikintu cyagushukaga, sibyo? Gusa n'umwanzuro mwiza ufashe, nimba wicaye ukikorera evaluation ukabitekerezaho neza, ukabona ko none hari ibintu ugiye gukora bitari ibyo gutera waraza, ukabona ko ugiye kubibuye nyabuye rishobora gukomeza imfuruka pani. Buriya amabuye abamo igiparara, abamwe amabuye y'ibiparara, urumva? Ukabona ko ugiye kuba ibuye nyabuye bashobora guhagarika mu butayu umuyaga waho ntirigende. Ukaba ufashe umwanzuro nyamwanzuro wa nyawo wo kujya gusaba famille yawe imbabazi. Nimba ibyo bintu wabitekerejeho fresh ukabona ko bikwiye, amuya kugira ngo mfashe buri umwe wese ukeneye ubufasha bwanjye. Narabyemeje nubwo bamwe baba batatu. Nese akabazo nakubaza. Basa nta kibazo. We kuva cyagiye hari ubwo murajya kuvugana na mama? Meri wawe tuvugana buri munsi. Nese ubu ngubu ntabwo byakunda se ngo umuhamagare basi umubaze wenda ubwo ariyo yakumva. Ejo mama wawe twaravuganye numva telefone ye ntago iriho. Kumuhamagara ni ngombwa pe, ariko nanjye yongerageje kumubaza ibyo bintu byabakene, aranambira ati ntago nyine no kubyumva mu matwi yanjye, reka muhamagare numve mugani. Mva sinzi nanjye nidanje mwigeze na tumva iciyemo noneho kabisa. Halo, mwiriwe neza mama? Ego ni Nyashya, ndi kumwe na Shallon ahangaha. Na Shallon umwana wanjye ari gushaka kugusaba imbabazi. Ngarashaka ngo tuzazana ngo tugusaba imbabazi. Arashaka ko ngo tuzazana akagusaba imbabazi. Ngamusaba imbabazi muko yashingirwa turanywa turangiza nje gusaba bwa mukuru we nyamumbazi gusa. Nyine ngarashaka kuza nyine ngo ngari yisubiyeho ngo kubyo yakoze byose ni iki. Azaze asaba imbabazi, amagara imiryango ize ibyukaremo. Ibyo ngibyo azaza nta kibazo. Azaze mwereke umuryango mwerekane. Azaze mwereke umuryango mwerekane, apfukame asaba imbabazi, umuryango we mwemera nzazimuha. Nawe uzazimuha? Umuryango nubyemera uzazimuha? Nanjye nzazimuha kuko mukuru yagiye adutanganya kenshi cyane. Ego. Kandi yewe mutinyisha arabyanga. Ego. Ubwo rero naza mukuru akaza n'Nyashenge akaza nanjye bari nkaba mama Shallon nkamari akabyemera nzazimuha. Okay, bon. Kuko arambabaje cyane. Yego. Tukagahinda n'umuryango wose tukagahinda kuko twaramubuze burundu. Oya turagerageza namwemereye ko tuzazana. Bimuza amucyase hagati y'umuryango n'urubyiruko bakabyemera abana biganye abana bareranywe nanjye nzazimuha. Okay, murakoze cyane. Wowe cyangwa ngo nikure. Sawa nta kibazo ubwo ngubwo nanjye nituza tuzakubwira. Sawa. Urumva ko rero mama wawe bura nicyo nkundira ababyeyi buri umubyeyi. Ibyo twebwe dutekereza ko adashobora kuguha imbabazi, umubyeyi iteka ahora ategeye umwana w'amaboko, kandi uyu mwana abaye kirara agakenera kuza mu rugo ntago umubyeyi agira utamwihakana. Nese mama nawe ashaka kubicisha mu nzira nyinshi. Ashaka kubicisha mu nzira nyinshi. Nese nkuko nakwitabaje umva mukuru wanjye nago yamufata. Ntago impamvu kereka yamubwiye ati ntago ndi kumwe na Shallon. Niho ashobora kubyumva. Niho bavugana. Ubu se uri hehe ubu ngubu uyu munsi wa none? Uri kubaye?
ni ibintu birebire. Okay, ubwo ni ibanga ryawe sibyo? Wumvishe ko mama wawe abyemeye, ubwo igisigaye ni ugupanga iki? Ni ugupanga umunsi tukazagenda tukagira ute tukajyayo. Bize kuvuga ngo abinyujije mu nzira ndende, buriya nibwo buryo ashobora kubohokamo nawe. Famiye yose iterane kuko wababajije kuva ku mwana kugera ku nese mama nawe naramugati mama wamba nabyo ibyo binakubwiye nanjye yarabimbwiye. Yarambwiye ati kereka ninera nese yo miryango azarinda yiteranyirize. Oya wababaje famiye yose arega se wababaje gusa. Nimba mukuru wawe yarashingiwe nta kubone abantu bari nese rega nawe arabizi ko sinigeze kugira ikibazo cyo kurwara se arabizi. Kurwara mu mutwe se? Nararwaye mu mutwe. Yego arabizi. None ukaba uvuga ko ari byo byongeye bikisubiramo? Umva nanjye kuri ishuro nago nzi kuko hari igihe nyine ngira toroma nyinshi, nago nkumva nyine muri nge sinzi ukuntu meze, nkumva nyine nakora ibidakorwa. So ndabona n'amasagiye ngenda kwemera kuzajyana nawe tukagenda tukajya kureba mama wawe akaguha imbabazi. Urubyiruko rwateranye cyangwa se ashobora no kwisubira akavuga ati rero nta mpamvu yuko umwana wanjye ndi bumushyire hanze, akaba yakemera kugira ute kuguha imbabazi wenyine. Yego. Hari ikindi kintu ufite wabwira abantu ngo ukibabwire? Abantu ikintu nabasaba nuko nabo bamfasha kunsabira imbabazi kuko nanjye naramubabaje yego nibyo, ariko nanjye mumfashe abakunzi mwankurikiranye nubwo hari benshi nakomerekeje, ako mumbabarire pe munsabire imbabazi nimbona amahirwe yo kongera gusubira mu muryango wanjye. Nago ayo mahirwe nzayapfusha ubusa. Ikintu nabasaba cyo nuko mwamfasha mukambabarira, bakongera bakangirira icyizere mukansabira imbabazi. Ni mwebwe mwansabira imbabazi rwose, mumbabarire nongere kubona umuryango wanjye. Nubwo nihakanye mama, nago naramwihakanya ko nanjye nago ni ibintu natarinzi pe, ako mumbabarire nago bizongera. So rero mwabantu mwe ufite uburyo uri bujajinge Shallon, ariko kubabarira ni ikintu cya mbere. Reka dutegereze uwo munsi rero ngushimira wewe turi kumwe ndetse nawe ufashe umwanya wawe mu mutima wawe ukababarira Shallon. Reka dutegereze ikizakurikiraho, tuzajya gusaba famiye imbabazi. Imana ikundindire aho uri mu mpande zose zitandukanye z'isi. Imana ibane nawe kandi gufasha mu byo urimo. Kubaho kwawe ntago ari impanuka, byose wifuza mu buzima bwawe bigeraho nk'uko ubishaka. Amen.